ikintu cy'ubukene rero umuhanzi wibereye muri crise kumuzana hizo note Gabiro agaruka kuri iki kibazo yemera ko kuko yarezwe byagiye mu nkiko arabyemera ndetse yemera ko yakuranye ni company nk'umufatanye bikorwa ariko ntago yemera ko yakuranye nk'umuhanzi ibi nje byatunyira none negera nyiri iyi company yungu yisigiranye mu mazina yitwa Mutarukundo Gilbert n'ubwo mu nkuru twasune kare cyangwa se inkuru yakozwe mbere ivuga ko ngo yitwa Eric amazina yavuze ko atari Eric ubwo ari Gilbert habayemo kwibeshya ikintu yaje kumbwira kuri gahunda yambiye ko yakuranye na Gabiro nk'inshuti ye bakuranye umwe ko yaramaze gukurana uyu mugabo wirayo ngo yigaga muri za Turkiya niho yigaga akaba inshuti cyangwa se umuntu wa hafi mi family kwa Gabiro ndetse akaba n'inshuti nanone ya Kevin Kade yabanje kuza mu Rwanda akorana na Kevin Kade amufasha mu bitandukanye ariko atari manager we barakorana bakora indirimbo za mbere akiri kwa bagenzi imbere na hanyuma Gabiro bwaje kumenya ko uyu muvandimwe cyangwa se uyu nguyu Gilbert ari Kigali aramwegera bimira ko bakorana bahitamo gushinga company uri indirimbo igikwe bajya kuyikora Gabiro ramugabo ni bemeye ko bashoramo amafaranga barakorana mbwire ko kumufasha ariko atari manager we bamaze kubona ko bigenze neza nibwo bemeranye gukomeye gukorana bo bashinga na company yabahuriye ariyo ingiyo involve music bayihuriye bombi ko ari babiri hanyuma bemera kujya bakorana ariko ara umufatanye bikorwa cyangwa se Gabiro afitemo shares n'undi afitemo shares bagabana 50/50 ariko bemenye gushyira bo miliyoni 5.5 ubwo ya company itangiranye capital y'imiliyoni 10 mu kutangira izo miliyoni 10 ariko ngo Gilbert ambwira ko Gabiro we nta mafaranga yigeze atanga kuri izo miliyoni bari bemeranyije gutanga gusa nyine nk'umuntu yemeye gukora muri business yemeye gushaka umuziki yemeye gutanga miliyoni 5 batangira gukorana bijyanye n'umuziki bavuze ku bikaramo bitaramo bya Kevin bakoranyeho ndetse no kuzana singa uyu mugabo yemera ko amafaranga yagiye yishyurwa kuri izo dépenses zose yaba indirimbo bakoreye Musanze cyangwa se bafite amashusho i Musanze indirimbo za mbere zakozwe video ba videographe bakozwe kuri izo ndirimbo zose amafaranga yishyuwe n'uyu nguyu Gilbert binyuze muri company nyine ya Involve Music ni impamvu bamwishyuze amafaranga yose yamugiyeho nubwo Gabiro avuga ko ngatararimo nk'umuhanzi ariko amafaranga nabwo yamugiyeho ngagomba kuyishyura ikindi kintu avuga yemera ko iyo migabane koko yayiguze ariko avuga ati Gabiro naza azakwere ke niba amafaranga nguriye migabane niba ari amafaranga yanditse muri iyo document iri kwa bajyanye kwa notaire niba hari bo amafaranga miliyoni 5 naguze cyangwa so umutungo wa capital nayiguze avuga ko na amafaranga yigeze atanga ahubwo yayiguze nyine ku giciro cya 0 fla amafaranga sinzi niba habaho gusa nyine avuga ko Gabiro amafaranga atigeze atanga ariyo mpamvu nyine atagomba kuvuga ngo yagurishije imigabane ye kuko ntayari irimo nayo yigeze atanga ni impamvu umugabo nyine muri RDB ikampani imwanditseho ubu ngubu niwe ifite mu biganza ikindi kintu yaje kumbwira nuko yambwiye ko Gabiro ngo yigeze kujya no kuri konti y'iyi kampani ubwo aramaze kuvamo ariko nagore yakamukuje kuri konti kuko bayigabana bombi ariko nagore yakamukujeho ngagira amafaranga atwara aya nawe kuva amafaranga nyine yandi amwishyuza agira muri miliyoni 10,800,000 na magambo bwa nyibwiriye na gashimye ko dukoresha amajwi y'iri mpamvu nyine bisemo kubivuga muri ubu buryo ariko nawe yemera ko koko Gabiro yarezwe ndetse yarezwe mu izina rya company ntabwo yarezwe n'uyu nguyu Gilbert ariko nubwo ni nyine boss wa company ndetse umwe amategeko ko wareze ni umwe amategeko wabo bombi bamusaba so bari bamuhuriyeho muri iyo company ubwigari n'igisigaye ni ikintu kuzareba icyo urukiko ruza umwanzuro w'urukiko n'ufatwa twite cyambira kwakira n'uruva ariho wazasa umwanzuro w'urukiko gukiza kuri cyo gina zareba ufite ibimenyetso bifatika niwe uzatsinda muri uru rubanza niko bigeze mu nkiko icyo kintu gikurikiraho ndumva ko nko bimeze kuri iyi case ya Gabiro gita bimeze yashize akoze indirimbo zijya kuri ebyiri harimo indirimbo yitwa Dance Lebo yakoreye hariya mu gihugu cy'u Burundi amashusho niyo yafatiwe indirimbo kabiri nabwo niyo yafatiwe hari indi itegura gushyira ahagaragara ariko urumva byose nyine business byabaye business haza bibazo byinshi cyane ariko rero nakaza none ya case yo kuvuga uti umuhanzi rero ni kumwizera bigeze muri business biragurana cyane bya bindi bica intege abashoramari bashaka kusura muri uruganda rw'imyidagaduro cyane twavuze benshi cyakuza muri uruganda ariko bagatenguha n'abari muri uru ruganda nanone uyu nguyu nawe numwe urumva ko nawe yatengushwe muri buryo nkuko nawe abigaragaza gisiga no kuzareba urukiko rwo ruzabigise zagendera kuki cyangwa se minufi ibinyetso ninde ariko urumva na Gabiro uburyo abisobanura nabyo bifite sens kubera ko none se niba umuntu yaragifite ideni ry'imigabane shingiro muri company yaje kugurisha imigabane gute bayiguze ku mafaranga zero none se wayigurisha ku mafaranga gute yarayiherewe kuri zero yiri we yari yemeye gutanga miliyoni 5 hanyuma ngo ntiyazitanga none yagurishije nyuma avamo
ko muhatarukunda avuga ko ari we waguze imigabane ya gitari ubwo yavagamo iyo migabane rero yaguze ni iyihe kandi mu gihe nta kintu Gabiro yazanye n'umunyandiko yo kwa Rotere nta mafaranga agaragaramo baguze iyo wenda biba bivuga ko yaragiye agenda adasezeye twakoranye ibi nibi nyuma yahaburirwa irenge bagiye kwa noteri barasinya ubwo none se ni gute bagiye kwa noteri nyine bagasinya iyo migabane yakayigurisha bikarangira mata rukunda ari usigaranye company 100% akemera kurangizanya na Gita kandi akivuga ko Gita nyina kirimo umugabane shingiro wa miliyoni 5 kubera ko atatanze dushobora gukora company dosi ngombwa ko twese tuzana amafaranga ikizima nuko twemeranye umubare w'amafaranga niba ari miliyoni 5 wose wakuzizana cash nge nkazizana mu bikoresho okay yes kuba tugiye gukora televiziyo fata ku mafuta clips ni YouTube channel tugiye kubaka YouTube channel kugira ngo wowe bumu partenaire wafata ku mafuta clips urazana miliyoni 5 ariko ngewe nda mfite kamera y'ubwayo ni miliyoni zingahe mfite laptop tuzajya tweditingiraho na machine editing studio ni nanjye uzajya nakora nibyo biganiro none studio umutwe wanje nshoye munanje ideas ads ibyo ngibyo nabyo bishobora guhabwa agaciro bikagirwa umugabane shingiro ariko si byo bemerekanyije bose abafaranga ariko ibyo bemerekanyije ntago byumvikana neza mu gihe nyine Gabiro gitawe yavuye muri company ku mahoro Bega wumva ko kanu wumva ko kanu Gabiro gita ava muri Evolve byaciye mu nzira zemewe na mateka yego kubera ko imigabane yarafi imigabane bari kuvuga ngo ntawe yazanye yarayigurishe kandi ayigurisha no yagiye kugonera company ungira ngo wanabyumvishe ni naho Gabiro gita arahera shingira avuga ngo natunguwe no kubona uyu muntu wagiye kundega kandi abizi neza kandi nawe wanguriye imigabane igiye nasoka Ese niba nacyo nazanye iyo migabane yanguriye arayitike ayitike ubundi mata rukunda yitike Nose yaguze iki nyine yaguze ibikoresho yazanye. Ndifuta mubajije icyo kibazo. Yaguze nuzo we yambiye ko bayiguze kuri Zlofla. Kuko na amafaranga nyine yari yatanzemo. None se iyo migabane na Gabiro gitajya kujya kubisinya ku nubundi baba bashyi nyine na Gabiro gita urekuye Zlofla. Ehe. Ubwo nyine icyo nyaguze niko kumukura muri company gasigara amazina y'umuntu numwe akwenda ngo babe mani babiri. None se ibirebana no kwa prodding album ye bavuga ko nibyo koko reka tujye muri yo angle bavuga ko bari bashinzwe management ya Gabiro Gabiro ariko we ntago abyemera ariko se nubwo bari bashinze management ya Gabiro mu masezerano bari bafitanye hari harimo karibo bagomba gukora distribution y'umuziki wa Gabiro Jibe yambwiye ko baramufite nk'umupartner ndetse nk'umuhanzi wa managing nibyo umuhanzi ushobora kumumanaging ariko na access ufite ku bihangano bye nta access fite kuri platforms YouTube na iwe mugakora na muvuga ati twebwe tuzajya dusangira ibiraka ibindi ntago bikureba iyo umanaging umuntu n'ibihangano bye ari wowe ugomba kubya uploading muri contract biba birimo contract bisobanutse ivuga ngo ngiye fata ku mavuta managing a venker hanyuma ibihangano bya venker bizajya bisokera kuri platforms zitwa gutya Igihe cyose rero batagiranye amasezerano avuga ko bagomba kwa prodding umuziki wa Gabiro gita by'ubwabyo na makosa ariko nanone igihe uyu muziki ba wa proddingaga kuri YouTube nago Gabiro gita yigeze ajurira tapi nta n'ikintu yigeze abivugaho abivuze uko kano kanya nyuma yuko habaye ibyo bibazo byo kwishyuzwa miliyoni mu nkiko none rero bibera ikibazo Abantu benshi bitwikira umwijima bagatwika inzu ariko bakibagirwa ko ibyo wakora byose ntacyo wakora ngo wa mwotsi ugume muri ya nzu watwitse byanze bikunze umwotsi uraca mu mabati uraca mu madirishya uracana hose hari umwenge byanze bikunze biraza flame iragira hanze bigaragara ko inzira igushye Inzu rero itangiye gushya abantu bahanze nibwo bakubwira noneho icyayi biteye impamvu yahiye abari barimo uko byatangiye mu gihe bari bayirimo ikiri neza PlayStation bakiri kuzikina izo chiyazi bakiri kuzihana bakiri kumwe bakiri kumwe nta muntu n'umwe bigeze bashaka kamenya ibya ariko nanone abahanze igihe kirageze ngo bamenye ibi bintu byo gusinya amakontra byato na hato urumva nka Gabiro gita birashoboka ko atamenye ko arimo nk'umuhanzi
ubwo atamenye karimo nk'umuhanza akagenda akabyimba nk'aho ari umupartenere nk'aho umushoramari mu gihe abandi bari kumubaramo bamucishije muri iyo gahunda yo kuvuga ngo uri umushoramari mugenzi wacu ariko bo bashaka kumukoresha nk'umuhanzi ikibikwereka nuko bemeye no kudemara amasezerano bakanayasinya bo bagashyiramo miliyoni eshanu ariko Gabiro gitakazana amaboko gusa ariko bagatangira nta kintu ashyizemo kubera ko bumvaga Gabiro gita n'umuhanzi bagiye kujya baproding ibihangano bye bagiye kujya babona amakonseri bafite ukuntu bazagaruza bamwungukemo n'iki byose arorke Gabiro gita nawe ari umuhanzi mukuru uri bukure kugakora ibyo byose ukagira ngo ntagatekereza nta nubwo ari kukureba cyangwa nafite imibare nawe yamara kukubonamo icyo akeneye akagenda agira ngo urabyibu urazumva izo fakture bamwishyuye miliyoni eshatu na magana angahe reba indirimbo bamukoreye none mu ndirimbo nka koma video director yitwa Shan Gilbert aya ni amazina ubungubu Gilbert akoresha ubungubu bahuriye kuri kampani mata rukundo ni n'umudirector Okay. Nakubwiye ko yavuye muri za Turukiya afatanya na Kevin Kadejo bakoranaga. Ibi nakubwiraga kuri contract. Izi contract ziteza abahanzi byago. Akenshi abahanzi bazisinya kubera ibintu bibiri. Bibiri sabwo ni okay. Icya mbere ni ubukene. Hari umuhanzi wimariye iminsi mu bukene abantu nka ba Fireman, ba Green P, abantu ba Nason. Babantu tuba tumeze nkaho twabibagiye mu muziki kandi ari amazina akomeye afite ibigwi mu muziki nasona ameze neza afite na studio n'iki byose ibihangano se biri ibihangano sigaye bigurisha studio se yo iri kuvamo ibihe jeje se yavuye si we yigwa yiga yanditseho ira ya Davis na none se yubwaye iri hehe ntiyasohoka ikintu cy'ubukene rero umuhanzi wibereye muri crise kumuzana hizo note byanze bikunze wese ubona ushyize ikaramu hasi ngayikoze ubundi umuso gusinya ugeze izo miliyoni ziterekwe ku mufuka umuso gusinya ugeze uvuga ati wow amafaranga nagiye kuyacakira cyangwa se sinzongera kwishyura video ikindi kintu ariko hari ukurota gukora comeback hari umuhanzi wakoze hit bro hari umuhanzi wigeze gukora ku mafaranga y'ibitaramo bifatika mu gihugu ho ni Gabiro ariko kano kanya bitewe n'aho isi igeze na showbiz aho igeze akaba atari kwibonamo neza iyo atari kwibonamo neza rero ikintu cyose cyatuma agaruka agakora comeback akongera akaba umuhanzi uremereye nk'uko yahoze ari umuhanzi munini icyo kintu akizirikaho nibyo andi bavuga ngo nakiziritse ku moro gasiga couch yanjye kawuciye umuhanzi yafite yari muri izo etape ebyiri ubukene no kurota comeback ushaka kugaruka byanze bikunze ntabwo ajya muri close y'amasezerano ngasome close kuyinda kano kukanda kano kukanda icyo yitayeho ni muri industry abantu benshi umutereka contract imbere ahita sinya atamenye ngo harimo ibiki niye close ndengera ese niye close zantaba no ni kintu akora akabisha zanshuti akanagenda akabihisha kubera ko urumva hari nk'ahantu Gabiro gita yavuze ngo najyaga numva ngo abanyamakuru bavuga ijoro n'amanywa ngo ngewe ngo ndi umuhanzi wa Evolve Music Group ngo ariko icyo gihe ngo bavugaga ibyo batazi kuki utabisobanuye se impamvu yanze kubisobanura icyo gihe ni uko yavugaga ati ninjya kubisobanura za nshuti zanjye zose zikamenya ko nasinye nahawe izo miliyoni eshanu nabo bantu mfitiye amadeni kaba nta n'umusaza naguriyemo icupa biraba ikibazo ariko nanone abahanzi bakaba bagira umuco mubi umwe uwo kuvuga ngo n'ayandi twara yariye n'aya ngaya ndayarya ikizaba nzanga umuti kubera ko umuhanzi muzima bw'umuhanzi buriya ajya kuba umuhanzi ufatika yarahemukiye abantu benshi ariko icyiza cy'abahanzi abenshi mu bantu bafasha abahanzi babafasha kubera urukundo baba bakunda akenshi 70% ni abantu bafasha abahanzi kubera ko babikundira n'uyu nguyu yabanje gufasha Kevin Kade akamukunze n'iki byose niho Gabiro yamumenye ko umuntu hari noneho muri ubwo buhemu bw'abahanzi nakubwiye ko bwabagize imbata abantu benshi bahitamo kwicecekera kubera ko rwa rukundo niba njye narafashije Venke namuzana kuri radisi bo kubera urukundo mukunda tugakorana kubera ko mukunda mubonamo talent mubona ejo heza ugashora n'iki byose ariko nitugera muri iyo ejo heza
Venkera akaba wa muntu utazirikana akantera umugongo. Njewe nk'umuntu mukuru nago nzajya kurwana na Venkera no kumuvamo no kumutamaza kandi naragize uruhare n'ubundi kubaka iryo zina fite. Abantu benshi rero bapfira mu mutima bagahitamo kugira gute Ibyo bintu rero abantu benshi bahitamo kwigumanira ku mutima nibyo bituma abahanzi noneho bagira kese nyinshi barokotse zitagize icyo zibatwara ari nawo bavuga ati ngiyewe amafaranga ya demeni narariye ntacyo byantwaye Richard Superlevo narariye ntacyo byantwaye Attach Record narariye ntacyo byantwaye n'uyu nguyu nawe Volve Music nazane n'ibindi n'abandi ariko umuntu uri amafaranga aziranye n'abantu benshi n'agaziranye n'umuntu wibuke ko nagarubwa ejo ntagazakuvuga neza nagarubwa mbere tubonye izimanza za Rebo n'abahanzi ngira ngo uribuka Rebo yitwaga Ladies Empire ya Oda Pascal yarangi nayo byarangire mu rukiko ni imbaraga rifite rwose ni Rebo yazanye imbaraga ndayibuka baronchinze mu nzu nini cyane haramukagarama kamera zari zijyanye n'icyo gihe cyane zari zigezweho aba producer beza manager bamuzanye bari kuvuga ati twebwe twanayise Ladies Empire kubera ko dushaka gusupportinga cyane umuziki w'abakobwa urabyibuka icyo gihe basinyishije Nessa harimo na France Nouvelle n'undi mukobwa umwe nibuka ariko mu gihe kitarenza amezi atatu anatandatu ibintu byahise bijya hehe mu nkiko wibuke ko nanone muri Super Rev witwita Iwacu Bruce Melody nubwo yaririmbye ko Richard ari wamutegeye indege ya mbere urabyibuka muri bado harano Bruce Melody aririmba ngo nubwo navukiye I Kanombe kugenda mu ndege nabyumvaga nk'igihuha nuko Richard anegeri ya mbere ingeza Kampala Intebe uwo Richard yaririnze rero n'umuyobozi wa Rebo yitwaga The Super Level yabagamo Bruce Melody ikabamo Mico the best ikabamo Urban Boys ikabamo Fireman ba Young Grace baciyemo iminsi mike yaba Majid the Black baciyemo iminsi mike ngira ngo urabyibuka ko nabwo iyi Super Level Bruce Melody yaje kuva muri Super Level ariko we avamo avuga ko ibyo basinyanye nawe mu masezerano nabwo bishyirwa mu bikorwa kubera iyo mpamvu rero nta mwanya afite wo gutegereza kubera umuhate n'ubushake afite bwo kwikorera nka munyakazi ahisemo gusesa iki amasezerano icyo gihe rero ntabwo Super Level yabyakiriye neza byarangiye Super Level igiye mu rukiko ijya mu mukiko uwitwa Maitre Bayisabe Irene niwe wari munyamategeko wa Itaye wacu Bruce Melody bishyuzwa garenga miliyoni 30 na zingahe kubera ko nabo barabibaraga bakavuga amafaranga bashoye kuri Bruce Melody bakagerekaho inyungu n'indishyi y'akababaro ndetse no kwica contract bikagenda bikagera muri ayo mafaranga ariko Bruce Melody biciye mu munyamategeko witwa Maitre Bayisabe Irene yaje gutsinda urubanza ngira ngo uranabyibuka muri iyo ndirimbo bado yaririmbye mu boss nyine aramushimira nabwo Bruce Melody yibutse Maitre aramwishimira cyane aravuga ati Maitre ubahwa amwita Maitre ubundi Bayisabe rero yaje gutsinda urwo rubanza ariko arutsinda bidakuyeho ku urwo rubanza rwabayo kandi umukera babaye koko aromba nikimenye yahise ava muri showbiz avamo icyo gihe abahanze nka Fireman nabo bakurikiyeho ndabyibuka Fireman ava muri Super Level we yavugaga ko Super Level ifite iki itonesha bafite ikintu bafite abahanzi bakunda n'abandi badakunda akavuga ati nk'ubu ngubu Super Level babikundira Urban Boys n'abafana ba Urban Boys nago numva uburyo Urban Boys ikora video ishatu njyewe nta nimwe ndako uribuka ko ubwo Bruce Melody na Fireman bari kumwe muri Super Level ubwabo banakoranye korabo bayita muzika aho baba bari mu muzika yego Bruce Melody aragiye Fireman aragiye ba Mico the best bakurikiraho ama G the Black na Young Grace bo bari barabanje Super Level isigayemo Urban Boys nayo itwaye guma ibiti birwaniramo nabo ubwabo bahita bashwana barasenyuka aho kugira ngo bagabane izo nyungu urumva rero
noneho wa mushoramari wari waratangiriye kuri Angles Club Amaji the Black wagiye agakurikiraho Bruce Melody akagenda agakurikiraho Fireman akagenda ariko akisigaranira Urban Boys bagasigarana nubundi bari hit the super swagger super level na muntu tarubize icyo gihe hit bari bafite ariko baje Nigeria ariko bubgabo ni nawe wabajyanye muri Nigeria iyo bajyaga gukora tayari ariko bubgabo kumvikana birabananira birangira n'itsinda yarasigaranye risenyotse ari nabyo byaje gutuma super level nayo igira gute yahise gwa hasi itigwa hasi turayibura